tuhasengera mu byibuke tawajana pfuka mahanga hana mafi amuramburira ibiganza muhanurira mubwira katashi mwese mwari murahanga none se ko yabako kandi hayo n'abapfotira mu mwami ibyo mu bizirikane ko tugomba gupfa ariko se uzapfira uzapfira mu biki uzapfira hagana hehe nuko iki kwico kitarakugiraho nuko ni gihe cyawe kitarage ariko gupfa uzapfa imbere y'ima kandi rumaze imisi runuganuga ariko bashimira imana ubero ariko bayamashira shimira imana ko imana yankuye mu rupfu ubu nanjye nagumye kuba ntakiriho ubwo kujya kwa Théogène madamu we nageze mu rugo usanga madamu we arimo aritegura kuza nyabugogo kuza gufata amasamaki yo kuza gutekera abashyitsi bavuye yawe umushyitsi yaragiye gufata ni umushyitsi nanjye nari isanzwe sengera nagira ngo rero mbabwire ngo icyo bavukiye kiruta kure cyane ahantu vuba Zaburi nshya Yesamumugisha reka dushimire imana muri iri jambo rimwe niza buri ijana na mirongo itanu twese duhagaze ijana na mirongo itanu umurongo waho wa kabiri haranditse ngo muyishimire iby'imbaraga yakoze kandi muyishimire nk'uko bikwiriye gukomera ku isi kw'imbaraga zayo mu izina rya Yesu haleluya reka duhuze ibiganza dukomere imana amashyi tuyishimire ni iby'imbaraga yakoze kuba ugihumeka ni iby'imbaraga kuba uri muzima nta kanseri urwaye kuba nta mutima urwaye wayizamuriye amaboko kuba utarapfuye abandi baragiye kuba uno munsi nta mpyiko yawe bagiye guhindura ni ibintu imana yakoze by'imbaraga kuba uyu mwanya nta bitaro urimo hari abantu bagiye gucibwa amaguru kano kanya hari ababyeyi bapfuye bagasiga abana babyara hari n'abahwanye n'inda babyara wowe rero kuba ukiriho kandi uri muzima twongere tuyikomere amashyi nyota ya rufashiri yaje aha ngaha murabyibuka ko hari naho imbere ihimbaza aba bamushumba bari bari aha ngaha aha ngaha tuhasengera mu byibuke Théogène apfuka amaha ngaha n'amafi amuramburiraho ibiganza muhanurira mubwira ko atashye mwese mwari muri aha ngaha none se ko yapfuye mwebwe mukaba muri bazima ntabwo ari iby'imbaraga imana yakoze ntabwo ari iby'imbaraga imana yakoze hari ku wa gatatu twagombaga kujyana muri uganda tukajya gufata umushyitsi umushyitsi yaragiye gufata ni umushyitsi nanjye nari isanzwe sengera kuko ni umuhanuzi si rimwe muhanurira yanafashije Théogène kubaka inzu njyewe rero ngo yari kuzaza nzaniye ituro twagombaga kujyana kumufata muri uganda ijwi ry'imana rirambwira ngo ntujye muri uganda ndakubujije ndima ndayibwira turambuza kujyayo gute kandi hari ikintu umuntu anzaniye ariko wowe ijwi rizo bwa kabiri ndabwira ngo ntujyeyo ndakubujije ngishe inama madamu ati ngende cyangwa si nge mpamagara Théo ku mugoroba namubwira ati Théogène nge ntabwo nibuze ijyane icyakoza nzaza mu rugo gufasha madamu kwakira uwo mushyitsi uvuye hanze bagiye ariko wa gatatu bamaze kugenda bagezeyo njyewe ubwo navuye mu rugo ndavuga ngo ngiye kwa Théogène ubwo kujya kwa Théogène madamu we nageze mu rugo usanga madamu we arimo aritegura kuza nyabugogo kuza gufata amasamaki yo kuza gutekera abashyitsi bavuye hanze aza nyabugogo turazana ubugenje mu rugo mu guhindura umwenda ndi umuntu uri bujye kurara kwa Théogène kugira ngo turare nyine turi ku gicaniro turi mu mavuta twuzuye umwuka we umugabo aragenda mu gihe cy'isaha ngo nimo nditegura kugira ngo ngende ngo twakire abashyitsi bavuye Uganda ngo tujye ku gicaniro ngo turare dusenge inkuru igera mu matwi imbwira ngo Théogène arapfuye apfanye n'abashyitsi bari bari kumwe wa wundi wari uje se kundeba aje kureba Théo aje kureba iyo nzu yamufashije kubaka n'abandi bamufashije umugabo barapfuye none wowe uri muzima urihumeka umwuka w'abazima ntabwo ari iby'imbaraga imana yakoze ngo tuyongere amashyi abantu bagomba kuba batakiriho kano kanya nanjye tisi yari ntabwo nagombye kuba ni abandi bice imbaraga yabicaye hejuru y'abahwata
ariko jewe dore ni muzima ndamaho imana yamushije kujyayo nanjye nagomba gupfana nawe none ntabwo napfuye dushimire mushumba wacu witanze ku buryo bwose bushoboka kugira ngo abashe gufasha Theogene abashe gufasha umudamu we kugira ngo biriya bintu bigende neza ntabyo ari kwicoboza ariko mushumba wacu yamubaye hafi kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza nimumwerekeze hirya mushumba imana iguhe umugisha iriya mirimo ukora imana izayikwitura ndashimira imana rero mu mutima wanjye ko napfuye ariko kandi hari n'abapfapfira mu mwami ibyo mu bizirikane ko tugomba gupfa ariko se uzapfira uzapfira mu biki uzapfira ahagana hehe nuko iki kwica kitarakugeraho nuko n'igihe cyawe kitarage ariko gupfa uzapfa imbere y'Imana kandi rumaze iminsi iri umuganuga ariko ndashimira Imana ko ari ayikomeye amashyira ndashimira Imana ko Imana yankuye mu rupfu ubu nanjye nagumye kuba ntakiriho Theogene wacu yapfuye mu cyubahiro kuko Imana yabimubwiriye ahangaha kandi yatashe ntakiranutse ubutumwa bwe mwese murabuzi burivugira nagira ngo rero mbabwire ngo icyo wavukiye kiruta kure cyane ahantu uvuka kuba Imana tugenda uko Imana ishaka Imana izagenda ibana natwe kandi izagenda idushoboza Imana ishimwe kubw'ishimwe ryanjye yakiriye iri mu ijuru nimufashe muzamura ibiganza ko ndi amahoro ko namwe muri amahoro tukaba twe turiho kandi ubutumwa bw'umuvandimwe imbuto yabibye ikomeze kugera kure ku bw'imbabazi z'Imana mu izina rya Yesu ndayishimiye ko yabanye nanjye namwe ikabana namwe kandi ikabikomeje kubana namwe mukomeze kuyubaha no gukiranuka ibarindire by'isi cyo tutabyose izaduherezo ryiza tuyikomeye amashyi tuyishimiye Masima umuyobozi w'icyumba cyo kuwa kane neza bundi naraguhaye ndanakongera Yesu Reka tuduhimbaze Imana nk'iminota itegura kumva ijambo ry'Imana ariko Imana yaturinze twongere tuyivugirize impundu Thank you.
wanje na bwo twakire Ce ntabwo iby'abantu ahubwo iby'abantu bizi byose nta nubwo usabirizwa ahubwo umenya ibyo dukeneye tutarana gusaba nta nubwo ubwirwa ngo ugirwe inama ahubwo inama zose ni wowe uzitegeka kandi ibyo byose ubikorera mu ijambo ryawe twe turatekereza ariko gusohoza inama ni ukwawe niyo mpamvu dusabye kugira ngo umugaragu wawe ahagaze ahangaha umwuzuzemo ibyatumiye imitima ihenguka ucececeshe ibituruka ku mwanzi n'ibirwanya izina ryawe byose mu izina rya Yesu kugira ngo ubuhanuzi buturuka mu ijuru buba ari bwo bwumvikana kuri iyi mitima kandi itegeko ryawe uhe buri mutima kuryumva no kuryumvira soza umukozi wawe umwungura ubwenge umwuka wera abe kuri we kugira ngo icyo wagambiriye gisohore izina rya Yesu. Amen. Zengura Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Dusome igitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana. Ibyahishuriwe Yohana igice cya gatatu. Igice cya gatatu ku murongo w'indwi uwo murongo umwe gusa tusabe uwahabonye abyaguruke asome Ibyahishuriwe Yohana igice cya gatatu ku murongo w'indwi wandike dusome n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti namwe muvuge ngo amen amen Mutwe amagambo uravuze ngo urwandiko rwandikiwe ab'i Philadelphia. Karindwi haranditse ngo wandikire marayika w'itorero ry'i Philadelphia uti uwara kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi ukingura ntihagire ukinga kandi ucinga ntihagire ucingura aravuze aya magambo ati amen amen akira neza ijambo ry'Imana buri komera amashyi kandi singa bibiliya turabane mu maso kirasa umuntu ariko arandika ndashimiye Imana impaye aka kanya guhagarara imbere yanyu ndashimiye n'umushumba yanyumviriye ko kuva ku wa mbere ndi ngaha ku wa kabiri ndashimiye Imana kubona iki cyumweru cyose batampagarikije kubera hari ahantu umuntu umwe yigishije haciye iminsi ibiri mbahindura gahunda ati guma muhira umushumba zo kumesa ndashimiye Imana kubona batampagarikije mu iteraniro rya kabiri ndabandanije ntibarampagarike nuko ibyo ndabishimiye Imana kuri byo rero kugira uzofashwe uzokunda umuntu aguhagaze imbere uwo ari we wese nuwabona umwigisha aguhagaze imbere uzi ko utamukunda uzoshake wigumire muhira ibyo azovuga byose nuzofashwa ariko iyo ukunze umuntu ibyo avuga byose urafashwa n'amatiku n'amakomateri byose biraryoha kubera iki umukunze urukundo rurenza byose nagiye muri Kongo ndigisha aca baravuga ati niwagaruka ugarukane n'umudami wawe
Chandagenda imodoka zo muri Kongo zirapakira. Imodoka barapakira kamenga n'imifuko. Kugenda madama rongikiraba ikibanza c'imbere je cyane cyari nyuma tugenda tureranye n'abandi bagabo bagezi banje. Nareze umugabo mugenzi wanje narababaye twashika mu binogo nkamubwira ati icara neza. Icara neza ikubara tari wewe yanyicara ko mu binogo kiki kabatibana. Icyo gisusu cyawe ikizimbe icyo gisusu cyawe akacagira ku kibuga twarize dushika dushise mu binogo nkababara gushika no mu kwigisha nabanje gusaba imbabazi ati pasiteri mbere yo kwigisha Imana imbabarire naje ndeze urugabo rugeze rwanjye ngeze mu binogo naguma mbabaraga mbere kubwiriza amaraso ya Yesu ageze. Hanyuma rero turaheza igiterane tutatugarukana na madame. Madame aca buri kibanza c'imbere aca tucara inyuma caza ndamuretse. Turaza tushise muri vya binogo hantu nari ndeze rwa rugabo nababara. Shise muri vya binogo sinababara ahubwo naguma ndyoherwa. Naguma ndyoherwa kubera iki ndeze uwo munda. Narize shika nababara ariko rugabo narababara. Mwere na mwagezo mwira tuzoro kundu mwufuga mutumwa. Aleluya, aleluya. Mwrakosi. Nika mwuga kandu kamwe na menyele ye kufuga. Mwere na mwagezo mwira tini Yesu afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe. Amen. Aho arufise niwe wenyine arufise. Yohana ni mwene Zebedayo. Yohana ni mwene Zebedayo. Mama we yitwa Salome. Umugabo wa Yohana wari wo kuroba. Yararoba abona Yesu yamusanze. Aramubwira ati nkurikira nzokubwira uroba abantu. Nkurikira nzokubwira uroba abantu. Acakurikira umwami Yesu bavuga makuru cyatumye bamuteroka izinga Patimo. Ntiyari yivye, ntiyari yishe ngo bamuhoye yuko yarovye abantu arabazana kuri Yesu. Yohana aragenda araroba, aroba abanywa akacupa, aroba abasambanyi arabaroba, bose araroba abatinganyi arabaroba. Maria bose arabaroba. Meruka guca hariya kufanya karambo canje hariya majegwa candaduga yari mu masaha abiri y'ijoro ndiko ndaduga mbona udukobwa dutonze umurongo nibana dutonze umurongo cyamona turampamagaye ngo sheri sheri ndabati njyane sheri wanyu kuvugushika kufanya hari njyane sheri wanyu kufa guhamagara umuntu mutazi uwo ari we mosaga ndumuzimu nawe mwamagare. Yohana yita Sodoma twari tumeze gutya. Yohana aracara arabaroba bose arabaroba yabikabo barondera biyaciye birababura ati mbega twa tuntu duhora duhagarara ngaturihe ngo Yohana yadutwaye tumwe n'uturirimbyi utundi tudiyakoni utundi turaririmba tugasenga Imana. Aravuga ati mbese nyangaragata adutwaye abantu nimumufate ngo bafata Yohana yuko ntiyari yivye ngo bamuhoye yuko yarovye abantu. Baravuga ati rero turagomba uhindure ureke kuturobera abantu ubatora ku rusengero abo tubasengera uducupa bagiye ndaya zagiye bagezi bacu none hindura. Yohana aravuga simpindura kuroba ahubwo ndabaroba maka. Baramuboha bamushyira mu isekuru bavuga ngo bamwicisha impfu zibiri biranga bamushyira mu isekuru. Baravuga umwami aravuga ati nimugasekure ariko ndabibutse yuko umwami Yesu
yarahetse kumubwira ati ntutinye wewe nuzofa uzofa wisaziye neza urupfu rw'akarago nigo Yesu yamubwiye ngo barafata Yohana mu isekuru ngo barasekura barasubira barasekura barasekura uko basekura Yohana akavuga ati amen uko basekura barasekura gushiko baruha gushiko bavuga ati mwami cya kintu nigisekurika abana b'Imana ntibasekurika bamukuramo bamushyira mu mavuta ngo baracana amavuta baracana bafundikiye bavuga amakuru ngo amavuta ngo arakama baravuga ati nimufundurure kafuye ka Yohana ngo bafunduruye Yohana yari mu ngunguru abarosigere yikorora ngo bafundure babona Yohana nguyo babona Yohana ari anakuye tutuvuta turaryoshe bona yavuge yaca baravuga ati bakundwa umutura abana b'Imana uko tuzosa nikurerekanwa ariko niyerekanwa tuzosa Haleluya. Amina. Nana charanga tuyo munona gasema. Munona gasema. Turamusekuye biraje. Turamuturiye biraje. Ngo bamutera kizinga patimo. Yari kwicwa n'ibintu bitatu. Chambere. Yari kwicwa n'imibu kuberana musegetera wari muri patimo. Hari bibi kaze. Chakabiri. Yari kwicwa ndimbeho. Kubera na shuka ryari rihari cha gatatu yari kwicwa n'inzara kubera nta cyakura cyari gihari mani kurinda inzara mu izina rya Yesu mani kurinda inzara mu izina rya Yesu bibiri iravuga ngo bamutereyemo ngo umwami Yesu ngo amusangamo wafukamye bibiri iravuga ngo yumvicwe risuma Yohana yindukiye ngo abone umwami Yesu ngo amushira ku kubako ko kunyo aramubwira ati Yohana ntutinye jyawe ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo nari narapfuye none ndi muzima ntutinye ikintu cya mbere n'umuntu gituma umuntu atinya hajya urupfu bararutinya urupfu gupfa aba bantu ubona baguma baterera ibyuma ni ukubwira ngo ntibapfa ubwo batigomere se aba bantu ubona ku cumweru bari muri siporo ni ukubwira ntibapfa cumana n'umuntu ari umukecuru ukibaza ati uyu mukecuru yarariye none amubarabara ariko arakora ni ukubwira ntibapfa Haleluya. Amen. Yesu aramubwira ati Yohana ntutinye jyawe ndi uwa mbere kandi ndi uw'iherezo nari narapfuye none ndi muzima wandikira ishengero ry'i Filadelofiya uribwire neza ngo ubabwire ngo uwera w'ukuri ufise urufunguzo rwa Dawidi uwugurura ntiyagire uwugara uwugara ntiyagire uwugurura aravuze gutya soma bibiliya yose kuva mu itanguriro gushika mu byashure Yohana ba Aburahamu ba Eliya na muntu n'umwe yigeze kwivuga ngo ni Jeffrey urufunguzo nawe ni Yesu wenyine gusa tudashimiye umwami Yesu kubera ari wenyine arufise iyaba abantu bari barufise babarukaye kera iyaba barufise nako gasura nako bufise iyaba barufise ngamu muci nuba waraje iyaba barufise babarukaye kera babavuga ati ibi bintu ntibimukwiye ahubwo reka tugare babarafashe barugara barugara bakaca baruterera hariya muri wese atiye none ni Yesu wenyine arufise niwe wenyine afise urufunguzo rw'ubuzima bwawe niwe arufise wenyine gusa Daturutsa yuko iyo yuhugaye nahugurura na jewe umusumwe
narashoje kwera twabana mu karitie irimo ababosi turasoza icyo giye turasonza gushika injya inzarirangya ibaza gushika umuntu umuhungu yifuza ati icomba nka umukoko kwera navuga ati abakoko babayeho neza iya kuzara umuhungu akamuhaye None Jesu baho gute uru ruhungu So baho gute ndifuza ati chomba nkabo mukobwa cyanumva makuru abantu bavuga ngo uyu bunajyamye mu isekuru Nkabo mukobwa sinzi ko mugeze kuvyumva Uyu bunajyamye mu isekuru Nkabo mukobwa cyanumva makuru barabivuga ico gihe Chandavuga tubu rero nakenge kuba umukunga hari bisekuro binini imashini niye zari bwaze baravuga ati mugiye yo saa 7 saa 9 uchuwa umukunga ndavuga tubu rero na jewe ngiye kuba umukunga hanyuma rucha ndajyama ndyamye saa 6 ku kadomo cha ndayomboka ndamanuka hefu yacu ndayomboka Nayomo kakuri kwa vyari sekuro Changia mamu Kukira bumu konga Changia mamu Sasaba Mwisekuro Samu nane Mwisekuro Kanda unali nagie nita kwe kukira zempimo nadeza Kona hindu Sasaba Mwisekuro Ibaze
Cyane.
kacaci imbere yawe ati ndagwera ifite banye vya kamote cyaje kwigisha bacha barambona ati ka kamote tuzugatwara sinabimenye ati tugatware kandi uyaranje kugira ntakome induru muce mu mukubita ubuhire cyandagenda ntazi byari byo ndigisha nigishije bacha bazana umugozi wa mugozi muremure muremure byaguruka abahungu babiri byaguruka bavyaguruka babiri bazana umugozi abahungu babiri ni mu byaguruke muze ngahe bacha bazana umugozi bacha baranguzana bacha barande arandega baravuga ati ku mugoroba ni mugoroba Samoya ibura akunda guca mwa. Acha bafata umwe mugozi muremure. Gwinunga gwina. Acha barandega. Baneze bari bani. Uwa mbere yaguma baha makuru. Uko ngenda kosa kandi ati agomba koza. Nuko. Hanyuma rocha ndaheza. Acha baranega mu barabara babona imodoka nibashire ku mugozi kubera kamoto kiwanje karimo dutara tugenda dukubita gutya kaba kaba bakazi nace ndadukora ko tudutwara dutara mu nyungu kubera niko konyene kandi gafise dutwara mu kishi bakashote aho da gafise hanyuma rero chandaheza kumbe baneze baneze umugozi rero babiri banega ku kaburimbo kaburimbo yacanga babiri bacabagira gute babiri bacabaraneka baneze babiri umwe akaba fisiki ikibando ubuhiri barabati noneho niyacangana kamoto gutya umukozi ukankubita nguye hasi kugira sinkome nduru baca bahushura ubuhiri nanjye sinabimenya Sina bimenya ndaheza gahunda zanjye ndasezera abantu ati murakoze ngiye kugenda ndiyakona ati ngwino ufungure ndavuga ati ndihutaburije burije ihangane ihangane cyane ndagira n'ingoga ndabyibuka icyo gihe bari batetse agakoko n'ubugari mu bintu rero binyaruka ubugari Uzi kwa wihuta nubugari. Kweru bugari nubinda kuheke nye pieru. Chaka kira kiloga. Wachabara nega. Marawatu muturagatu kwa hara. Wachabara nega. Turagatu kwa hara. Tumukumitu muhiri. Ukamenga ni mama fisi ufunguzi. Sima marufisi ni Yesu wengere kusa. Chanda fata kamoto kanje. Changu itakuru funguzo. Chanda asate bam nuko kavuka chanda genda bam bacha barambona ati nguriya nanje ndavyozi yuko imbere hari umugozi n'ubuhiri nje gusa ndi kukagota ndagenda bam barambona bacha fata umugozi utari itegura bam shisa kuri wa mugozi nyene urufunguzo cyane uvuga ko muri cyise byo numvise umuka ngo cyise cyane una mate Yesu waje ku Kwa mukosi cyane nyine bayaje tirurunamye Ni afisa urufunguzo turabe mushimire mu gatya Amen. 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 Amen.
ni Yesu wenyine arufise. Tusaba umushumba byaguruke mu byubahiro byiwe yegerega asenga Imana. Twese tunamika amaso. Twese tunamika amaso. Yakira umuntu araba mugenzi we twese tunamika amaso. Umushumba adusengere. Birashoboka muri aka gatondo oba wigeze gukizwa ugasubira inyuma. Ibyo birimo kuvuga imiryango y'umugisha. Birashoboka nura Kristo umukiza ataradusengera Imana urufunguzo kugira Imana yugurure. Nama wigeze gukizwa ugasubira inyuma. Nge n'urufunguzo ari gaha ni Yesu. Woshirikiganza hejuru ahagaze umushumba akagusengera Imana. Naburimo shirikiganza hejuru. Tugusengere Imana ikongera umugisha umushumba amusengere. Tambuka uze tugusengere Imana kandi hari n'undi nawe yaza tukamusengera. Ni Yesu ufite urufunguzo ariko nubwo afite urufunguzo ari byo dusabwa. Ubere Imana amashyi. Nawe turakurindiriye. Shobora kuba waruri mu bwishingizi bw'Imana ariko ukabuvamo ukagwa ukajya mu byaha. Waza tukagusengera Imana. Waza tukagusengera Imana. Ushobora kuba utarakizwa wakira umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwawe ariko ijambo ry'Imana waryumva ugafata icyemezo. Nawe waza tukagusengera Imana. Ntago wirinda turindwa n'Imana. Urahari nguze tugusengera Imana. Watambo mukaza tukagusengera. Turasengera abangaba acyo bitwaye. Ukomere Imana amashyi menshi cyane. Kwimenya ni ibya mbere. Wowe ntabwo usigaye nguze tugusengere. Hari igihe ushobora kuzabura ijwi nk'iyi. Yesu se ko ari ufite urufunguzo urwawe rufitwe nani. Wakabitekereje muri uyu mwanya. Ntabwo usigaye. Nimupfukame tubasengere. Giye gusengera aba. Mushumba nawe araza gusengera iteraniro ryose. Mana ishobora byose. Ijambo ryawe ni rizima. Itubwiye ko uri uwera kandi ukuri. Kandi ufite urufunguzo rwa buri muntu wese. Niyo mpamvu aba nabo bumvishije ijambo ryawe bafata icyemezo cyo guca bugufi y'abaracumuye. Babarire ibyaha byose bakoze. Ubandike mu gitabo cy'ubugingo. Aba nabo ubarindire ubugingo bwabo kandi uzabahe iherezo ryiza. Turagushimiye kubyumvise. Ibyo tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen. Turagushimiye Kristo ubwira iteraniro ryose. Buri wese asobanukiwe ko ari we ufite urufunguzo. Turagushimiye ko uba ari ubutumwa butuma ari ubwoba. Ko uba ari ubutumwa butuma tumenya icyerekezo cy'ubuzima. Ko ari we ufite urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Hari ibyagiye bifungiranwa. Hari ibyo Satani yafunze. Bimwe tubigizemo uruhare. Kubera ko ari twe twifungiranye. Ntitwamenya ko ari wowe ufite urufunguzo. Turarangara. Dukora ibyangwa n'amaso yawe. Tugenda twiyangiriza. Ariko uyu mwanya imitima yacu iciye bugufi. Mu izina rya Yesu. Ubwo duciye bugufi. Twejesha amaraso yawe udutunganye. Ibyari inzitizi. Zatumye twifungirana. Nibikurweho mu izina rya Yesu. Fungura iby'uyu mubyeyi. Fungura iby'uyu mugabo. Fungura mwami iby'uyu musore. Fungura iby'uyu mukobwa. Fungura mwami iby'uyu muntu umaze iminsi ataka. Akubwira ko ibyo byafungiranywe. Nubwo hari ibyabifunze. Nubwo hari abari babiri inyuma. Ariko urufunguzo ni wowe urufite. Tegeka rero ubwo butware bwawe. Nibubohore iby'abantu bawe.
kugira ngo banezezwe nuko babonye Imana ifunguye ibyabo kandi na babandi babona ukuboko kwawe ko gukoze turagushimiye gukoze ibirenze ibyo dusabye mu izina rya Yesu Nashimi Imana ima ya kakanya na mwege mungisa majambo Imana kuri byo rero tutasuzura kubona nakora nzogenda kwa kabiri abumvise amajambo y'Imana mukayizera nimuvuga ati amen amen bibayi Imana ibahezagire Imana ishimwe haleluya eh tugeze mu mwanya mwiza wo gutanga kimwe mu icumi n'amaturo Imana ishimwe tugeze umwanya gutanga kimwe mu icumi n'amaturo nkunda kubabwira ngo ubutunzi bwacu n'ubu dutanga haba ku nyubako haba mu maturo ari ku makonte nayo mazu n'ibindi ntabwo ari ibyacu twe dupfuye birasigana reka nsabe korali nayo ize iririmbe nta korasi iteye iririmbe muraririmba muri iri teme nsabe korali bitfake ize iririmbe indirimbo idateye korasi Mwanguke muze mni mutindu ngo murasanga bisoje. Na korasi muteye mwanguke. Natwe dutange amaturo imigisha mwiza. Yeah, yeah, yeah.
ari murgobo kinare yabanye nabasaduraka nitanura gimuriro Imana yacu nihabwe icyubahiro. Kandi ubundi turimo twerekeza gusoza dusabe bazane ibiseke byo gutura ituro ry'inyubako n'ubundi twakira n'umushumba akomeza uyu mwanya duha n'amatangazo asabira n'umugisha abantu bagiye gukora umurimo w'Imana wo kubaka. Tugiye gukomeza dukora uyu murimo mwiza gutanga amafaranga yo kubaka urusengero. Muri ino minsi ntago akazi kari karimo karakorwa kagaragaraga inyuma, ariko imbere hakozwemo ibintu byiza, kandi n'inzugi zirimo zirarangira n'amadirishya nubwo hakibura zimwe. Ariko dukomeje gushimira abantu b'Imana bagiye bitanga amadirishya n'inzugi, Imana ibahe umugisha. N'abatanze amasima, Imana ibahe umugisha. Nawe Imana ibahe umugisha. Nawe Imana ibahe umugisha. Ubwo rero twakomeza dutanga n'amafaranga y'inyubako. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Abana, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Abana murakoze, Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha aho mukuye, Imana ihongere. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha. Reka dukoreshe na telefone, bafite telefone kaba mufite umugisha wo kuba mufiteho amafaranga atari ayo gukemuza ibibazo dufite bitandukanye, ahubwo ukaba wagize umugisha ukaba ufiteho amafaranga. Reka tubibutse kode cyane bashyitsi, abasanga bamaze kuyifata mu mutwe, ni akanyenyeri 182, akanyenyeri 8, akanyenyeri 1, 0, 7, 91, 56. Kode tuyisubiremo: 182, 8, 1, 0, 7, 91, 56, ugashyiraho umubare w'amafaranga yo kubaka inzu y'Imana. Namwe rero abakoresheje telefone, murakoze cyane. Aho dukuye, Imana ihongere, kandi Imana iduhe umugisha twese. Amatangazo dufite none nasanzwe ni uko tugira amateraniro atatu, kandi irya mbere ritangira saa moya igice, irya kabiri saa 3:45, irya gatatu saa 6. Uyu munsi ntabwo twabanye na korali Impanda, yafashe urugendo ku wa gatanu mu ijoro, iri ku Nkombo, iri kumwe na mwarimu Shem. Twakabaye turi kumwe nayo
ndetse na korali Betifaga twakabaye twarajyanye ariko bitewe n'impamvu ziri kugaragara muri no minsi ntago byabaye ngombwa ariko twabahaye intashyo kandi bafite ibihe byiza kandi nanone uyu munsi twakabaye turi kumwe na mwarimu Claude nawe yaherekeje korali Horeb nayibarizwa ahangaha umurimo w'Imana urimo urakorwa hirya no hino ye amateraniro rero yacu na tatu kandi kuwa mbere tugira igicaniro cy'amasengesho kuwa kabiri tugira amasengesho y'abagore atangira ku isaha ya saa tatu kuwa gatatu azaterana zone ya Kimisange kuwa kane ni igicaniro cy'amasengesho nanone kuwa gatanu ijoro ry'impinduka kuwa dufite ubukwe kuri uyu wa kabiri ku itariki enye ni kuwa kabiri n'ebyiri dufitanye inama na mpuzabikorwa yose na komisiyo y'inyubako yose ndetse n'abadiyakoni bose n'abakora umurimo wa protokole bose n'amakomite y'amakorali n'abayoboye ibyumba n'abayoboye amazone turifuza ko hatazabaho gukererwa cyangwa gusiba buri muntu wese turamukeneye muri icyo kiganiro dufitanye ku wa kabiri ku itariki enye saa kumi n'ebyiri z'umugoroba kandi no ku mbuga twashyizeho iryo tangazo uzaryubahirize dufite imyenda yo guha abantu twasabye ko muyizana hari n'indi abandi baduhaye yo guha zone muri famiye nibo babate ubwo rero icyo gikorwa kigiye gukorerwa muri zone bashyire ku rutonde abo bantu mu cyumweru gitaha tuzabahe iyo myenda kandi abayitanze Imana ibahe umugisha tubonereho umwanya wo gusaba abakristo b'itorero rya CGM mwese kubahiriza gahunda z'amazone kuko ibikorwa byose niho bizajya bikorerwa ndetse bitewe n'ibihe turi kubona uko bimeze mu cyumweru gitaha tuzashyiraho n'amateraniro ari online azajya akorwa abantu bavuye mu mirimo y'umugoroba akabaho umwanya wo gukurikirana n'ijambo ry'Imana ibyo tuzabitangaza dusoje iri tangazo rya zone turamenyesha abakristo bacu gukomeza gusengera igikorwa cy'inyubako turifuza ko iyi nyubako yakwihuta kuko aha dusengera mu by'ukuri tubafite igihe gitoya batubwiye bitewe n'uko ahangaha mu bigaragara ntago iyi nyubako ari urusengero rwujuje ibisabwa nk'uko izindi nsengero zose zimeze ubwo rero niyo mpamvu dusabwa kuzuza vuba urusengero tukimuka tukava ahangaha kugira ngo bikunde ni uko twongeramo imbaraga mu by'ukuri buri wese arakora uko ashoboye ariko ni ukongeramo imbaraga inshuti zacu tukazibwira zikadutera inkunga dufite inyubako iryo tangazo turi kuvugana ku igaburo rya twarabibabwiye uzazemo bivugana namwe yuko dufite iki inyubako dufite rero igiterane cyateguwe na zone ya Gikondo tubarizwamo iki giterane kizatangira ku itariki icyenda ni ku cyumweru ndetse no ku wa mbere kizasozwa ku itariki 16 uko bizagenda bikorwa tuzabibatangariza ariko ku itariki icyenda kizatangira kandi kizatangira hariya Sodoma icyo giterane kirimo amatorero yo muri ino zone yacu turasaba abakristo ko mwazakitabira ku cyumweru hagize ibihinduka twazababwira kandi kubera iyo mpamvu ku itariki eshanu ni kuwa gatatu ku itariki eshanu kuwa gatanu iki cyumweru dusoje impinduka groupe z'abanyamasengesho zose zizasengera ahangaha ndetse n'izizava muri aya matorero yandi ayo masengesho azatangira saa tatu z'ijoro ubwo rero abanyamasengesho babyumve bazitabira iyo gahunda reka
turange abageni basoje kwerekanwa kuko ubukwe bwabo buri kwa gatandatu. Twishime Alexi tambuke aze ahangaha. Nishimwe Denise, ntekereza ko hari we adahari. Alex ari he? Alex ndabona adahari. Umurya gatatu ni perezida wa korali Hermon, yagombaga kuza no muri iri teraniro ariko mu musengero azagira ubukwe bwiza buzakwa gatandatu. Aha tuhafite undi mujeni witwa Mukeshimana Vincent, atambuke aze. Ndetse n'umushiri we Betsy. Burya ntawe ubukwe bworoha bubaho, murabona ko bameze neza. Nibarebana ariko gake gake, nubwo hashize imyaka ariko barimo bararebana bakabona ko mu by'ukuri aba babanaga. Ariko muri bya byemezo twafashe n'abantu bakabyifatira, bafashe icyemezo cy'uko bagomba gukora ubukwe bwera. Burya hari imigisha abantu babura kubera ko batujuje ibisabwa. Baraza rero mu itorero tuvugana nabo, ariko nibe mutanga uburenganzira kugira ngo ubukwe bukomeze. Nimuhindukire murebe n'aha ngaha. Muremera ubu bukwe? Muramuri ibiganza. Vensa mufata ikiganza rero, urimo uragenda umutsindira gake gake, ujye kwicarira. Buriya ntabwo byari ibyo neza. Hari umubyeyi waburanye n'umwana we mu iteraniro rya mbere, kandi uwo mwana afite imyaka 7. Uwo mwana yitwa Mugisha Wase Aline. Ubwo rero uwaba afite uwo mwana hafi yiwe yamutuzanira akabonana na mama we, ntago bari kumwe, barimo baraburana. Ubwo kandi abona umwana ari hafi ahangaha, dufashe mwese. Reka rero dushimire Imana yaduhaye ibihe byiza muri iri teraniro ryacu rya kabiri. Mumfashe dushimire Imana tuyikomera mu mashyi. Dushimiye amakorali yacu yose, kandi dushimiye abakristo n'abashyitsi. Dushimiye wayoboye gahunda n'umwigisha w'ijambo ry'Imana. Buri wese wabaye mu nzu y'Imana turamushimiye, kandi turavuze ngo Imana imuhe umugisha. Reka mbasabe muhaguruke. Dusoza dutangiye ukwezi kwa karindwi. Mwamenye ko tugeze mu kwezi kwa karindwi. Ukwezi kwa gatandatu kwari kurimo abadayimoni bafite imbaraga nyinshi cyane, ariko kubw'imbaraga z'Imana, Imana yabanye natwe. Rero reka dusabe Imana muri kuno kwezi kwa karindwi dutangiye tuzabona imbaraga z'Imana ziri kumwe natwe, ndetse no muri iki cyumweru. Uku kwezi kwa karindwi imigisha y'Imana izababeho. Amen. Uku kwezi kwa karindwi Imana izabatsindire abadayimoni. Amen. Ibiduhiga Imana izabitsinde. Amen. Imana izaturwane intambara tuzi n'izo tutazi. Amen. Uku kwezi kwa karindwi Imana izaduha marayika baduhagarare. Amen. Uku kwezi kwa karindwi abacuruza bazacuruze kandi bazunguke. Amen. Uku kwezi kwa karindwi abakorera abandi Imana izabane nabo. Amen. Uku kwezi kwa karindwi abadafite imirimo Imana izabahe imibereho. Uku kwezi kwa karindwi Imana izaduha umwuka wera. Uku kwezi kwa karindwi Imana izaturinda impanuka. Uku kwezi kwa karindwi amaboko y'Imana azatubeho. Uku kwezi kwa karindwi imigisha y'Imana izadutwikira. Uku kwezi kwa karindwi tuzaba n'ineza y'Imana. Uku kwezi kwa karindwi tuzasurwe n'Imana. Uku kwezi kwa karindwi tuzarengerwe n'Imana. Uku kwezi kwa karindwi Imana izaduhindurira amateka. Kwezi kwa karindwi Imana izaduha icyerekezo. Amina. Sabe mushumba Jean Jacques aze asenga Imana. Mana turagushimiye imigisha yose yatuwe bayumvise, kandi ntibe amagambo ahubwo ikiganza cyawe nikiyisohoze, ijye mu bikorwa
ugira ngo mwami natwe tuyinezererwe tuvuge icyubahiro cyawe tubwire abandi gukomera kwawe reka rero imigisha ibane n'abantu bawe ibomeho aho banyura hose aho baba hose hamwe n'imiryango yabo tuzasoza uku kwezi n'iki gice cya kabiri cy'uyu mwaka turirimba intsinzi yawe tuvuga gukomera kwawe yose ni mu izina rya Yesu tubisabye amen.